Ngana? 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 Yeah. Ngana, what am I from there? What am I from there? I am a friend of Mata. I just wanted to go home there, say. So, what can you do to Pandira? I'm a friend. I'm a second match of Frank and Jacobo. Rabuzalati, what Jala? Oh, no, no, shall go to Jane at Quam Frank. No, Neri, Jane. Oh, your natural was no go to Quapan, Zivichi, Merukia, Vicamurica Cabat. Jane, do you have Ebenezer? Vamo Gizuku. Now, what the moon marines were also come to my Frank City? Nana Mumaguru must have the shock of Frank. They only come Gira one Mugore. Ndagusabye n'ubushinzi bwa sinshaka usure kumbwira ngo mfite amafaranga yawe. Sibyo? Na amafaranga yawe natwaye. Kandi baba. Ndagukiri none bikiri mu maguru mashasha ndashaka amafaranga yawe. Na maguru mashasha hano. Nge na amafaranga yawe mfite. Unjaka hiki. Nyabazende wundi. Nge ndubaze wa police bayaguhaye. Nge na amafaranga yawe natwaye. Na amafaranga nge wabonye hano. Ndimo ndakwaza ibyo utasitse mutabonye. Sitwaye bonyejo. No, ne. No, Ushaku. Gendu leva and why I beat it. Nana, Chuchaka no fraga. Ah, no, you're not going to make a much shaka fraga. No one did enough. We have a gumji, Chuchung, Gunansku, Mamma, the Murinu Giza, Sensivichi, I'm a franga. Sha! Uri was a franga police by a boy and Jenna. I had to. Who got a franga? It is talking with you. Nana, why am I a franga? Nana! Nana, my father. Urakoze cyane kuri ifunguro uno munsi nubwo kubibona iba ari ibibazo ariko mana hari ikintu ushaka kugusaba hano muri inzu harimo idayimondi idayimondi duteranya igatwara amafaranga tukaba dufite ikibazo n'umuryango uri mu biki wo twe turi gusenga urimo kurya gusa genda I don't know if you are near. It's amafaranga miliyoni eshanu z'amanyarwanda. Nari napanze ko ndi bugwe miliyoni ebyiri
na webyiri nanjye nasigara nimwe kubera ko twese turi umuryango ntugafata ibibazo byawe ngo ushake kubigereranya n'ibyacu wumvishije ndabyumva njye nkubwira ya mafaranga njye sishobora kwiba amafaranga madamu ariko iki gitutu gisaba kubikomeranya na madamu iyo meza iri kubita hasi urasohoka nagiye kubita hasi narayafashe bari bambwiye ngo mbikubye rimwe n'ibice birindwi mpita mfata kuki se utayansabye wa mbese ntabwo ari kuyama nahise nyafata yose ndayajyana iyo meza iragwa urambuka urikumbuka njyewe oya ntabwo ndi kubroka wallahi njye ndakwica je te jure je vais te tuer moi nahise njyana yose mukubita kuko ntacyo bimaze uzi ikintu njye kugukorera njye kugukuramo umuti n'amaso ubundi tugusezere kuko nta n'icyo umaze asi ko watize gukuramo umuti Subhanallah.